Mana tuguha icyubahiro turagushimiye ko uri Imana yacu. Imirimo wakoze itangaje niyo itumye uyu mwanya ndi hano ni ukubera ibyo wakoze mu buzima bwanjye kandi uko wari uri ejo n'uyu munsi ni kuri ni kuzahora. Ngiye gutambutsa ubuhamya bw'imirimo wakoreye ubugingo bwanjye kugira ngo umwami wanjye benshi baboshye babohoke kugira ngo ibitangaza n'imirimo yawe bikorwe kuko hari abantu benshi bafite abarwayi bameze nk'uko nari meze bafite nabo ubwabo barwaye bihebye batabona yuko ubuzima bushobora kongera kugaruka kubaho ariko kuko nta gishobora kuroguye imigambi yawe iyo we Mana utari bavuga ngo ubuzima bw'umuntu burarangiye ntabwo bujya burangira rero tubiguhereye icyubahiro iyi umwanya ngiye gufata hano no kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro kandi iyi mirimo n'ibitangaza ikwirakwire ku isi yose kugira ngo abashobora kumva ururimi ngiye kuvuga mwami wanjye bazabona yuko uri Imana itarobanura abantu ku butoni icyubahiro n'ishimwe n'ibyawe mwami ndagusabye kugira ngo ubuhamya busigwe amavuta yawe kandi mwami mvuga ibyawe wakoze ntihagire na kimwe gishyira hejuru izina ryanjye ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru urakoze mwami mu izina rya Yesu Amen. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice bitanu umurongo w'icyenda yaravuga ngo ubwo twemera ibyo abantu bahamya iby'Imana ihamya birabiruta kuko iby'Imana ihamye ari ibi ari uko yahamije iby'umwana wayo ndashaka kuvuga gato yo gusekura ayo magambo yavuga ngo ubwo twemera ibyo abantu bahamya ariko iby'Imana ihamya birabiruta iby'Imana ihamya abantu bashobora guhamya yuko ushingiye uko umuntu ameze uko bamubona uko arembye uko ubuzima bwe bumeze bagatangira gutekereza ibijyanye no kugira ngo uwo muntu ashyingurwe nta ubuzima bwe bwarangiye bategereje yuko umunsi we wa nyuma ugera ariko nagira ngo mbabwire yuko Imana umuremyi w'impera z'isi iyo ataravuga ngo birarangiye ntabwo bijya birangira ariko itariki 11 z'ukwezi kwa gatanu 2012 narwaye bitunguranye mfatwa n'umutwe numva umutwe urambabaje ariko sinigeze ndwara ngo ndembe ariko ikintu cyaje gutangaza abantu nuko nafashwe njya muri koma uwo mwanya nagiye muri koma ndi mu rugo iwanjye bahita banyihutisha mu bitaro byitiriwe umwami Faisal hano mu Rwanda abaganga benshi baranzi kuko bari muri ibyo bitaro habayeho no kugabanya abakozi bajya mu bitaro byinshi aho njya mu bitaro yo kuvuga ubutumwa no gusura abarwayi njya mpasanga abantu benshi bafite ibyo bihamya bijyanye n'uko nari imizi ariko nagira ngo mbatangarize yuko ari umwami Yesu wabikoze nubwo nanone n'abaganga tubagana turabagana bagakora ibyo bashoboye gukora ariko Imana itakoze ijambo ry'Imana iravuga ngo Uwiteka atarinze umudugudu murinze abera amaso ubusa rero n'Imana yabikoze kubera yuko nageze Faisal ariko wa gatanu bancisha mu cyuma cya sikaneri basanga agatsi gatwara amaraso mu bwonko kacitse hanyuma basanga MRI igaragaza yuko ubwonko bwanjye bwabyimbye bivuga ngo ni ibintu bitari bisanzwe bodi ya Faisal kwicara kuri dosiye yanjye ku cyumweru abaganga baraganira basanga yuko ubuzima bwanjye budashobora kubaho mfite umugabo n'abana umugabo wanjye yitwa Patrice ubwo icyo gihe kubera yuko ngiye nari muri koma niwe bahamagaye kugira ngo bamutegure bamubwire yuko bishoboka yuko mu gihe kitari kinini naba ubuzima bwanjye burangiye ariko ndashimira umwami Yesu yuko ari umukozi w'umuhanga kandi n'umugabo wanjye yabihagazeho ahagarara mu kwizera Imana ushingiye ku masezerano Imana yaduhaye njye nawe icyo gihe nari mfite umwana w'uruhinja w'amezi atandatu namusize icyo gihe ntabwo byari ibintu byoroshye ariko Imana yakoze ibikomeye nongera kugaruka mu bana banjye icyo gihe rero umudokteri wari wateguye kuganiriza umugabo wanjye aramubwira uko meze uko ubuzima bwanjye buhagaze kandi bigaragara yuko bidashoboka ko nabaho ndetse n'umuryango ugerageza yuko nshobora kujya no kwivuriza n'ahandi ariko abaganga barababwira bati mwikwirwa mwangiza gushobora kujyana umuntu yagwa mu nzira naho mwamujyana hariho hose nta kintu bashobora kumukorera muri Faisal tutarimo kumukorera ariko ashobora kugwa mu nzira kandi bikaba ari ikibazo kugarura umurambo mu maso agaragarira abantu byagaragaraga yuko ubuzima bwanjye bwarangiye ariko umwami Yesu ndamushima cyane
umugabo rero arababwira ati rero nubwo mubona madamu arembye kubera amasezerano Imana yaduhaye njye nawe hari icyo Imana yatuvuzeho Imana kandi nizera ntabwo ibeshya mu masezerano Imana yaduhaye hari ayasohoye n'atarasohoye no kubwira iyo mpamvu rero nicyo gituma ntashidikanya madamu atari bupfe baramubaza bati se ikintu ushingikijeho ni iki arababwira ati hari icyo Imana yatuvuzeho kandi Imana ntigeze imbwira yuko aya masezerano azasohora ndi kumwe n'undi mugore atari yasohora muganga ngo aramubwira ati rero ibyo wizeye bikukorerwa ni koko niko byagenze nabaye muri koma igihe cy'ukwezi nyuma ngo y'iminsi ine barongera baramuhamagara bamubwira bati ikigaragara madamu ntagipfuye azava muri koma ari dabire kandi ari paralisi mu yandi magambo nko kumutegura umugore azakira uko azaba ameze aravuga ati murakoze cyane kuba mumbwiye ko madamu atagipfuye kubera ko nari mu intensive care ntago mu ndembe abantu ntago babemererwe gusura igihe cyose we rero bari baramuhaye iminota 30 ku munsi kunsura gatatu ku munsi iminota 10 ariko igitangaje nakangutse muri ya minota ahari nkangutse ndamumenya ndamuhamagara nti dadi ngira ngo uyu mubyeyi yapfuye apfana n'abana ubwo rero n'uruhinja rw'amezi atandatu nari nsize ikibazo cya mbere namubaje nise abana mwarabashyinguye arambwira ati abana ntago bapfuye ngumira nk'uwongeye gusubirayo hashize akanya ndongera noneho ndakanguka turaganira aratelefona mu rugo umwana wari kumwe n'abana ampa umuhungu wanjye mukuru Joshua turavugana ariko ndambitse telefone iruhande yashyize mu ijwi rirerire kuko ntago nemererwa kuvugira kuri telefone ariko mva muri komandi paralisi ikintu rero cyaje kuba ikintu cy'igitangaza gikomeye ni ukuba naravuye muri koma memory yanjye igikora kuko uko natekerezwaga uko nari nitezwe ntabwo ariko nabonetse kubera yuko murabizi abantu bagize stroke y'urwo rwego abantu benshi bagira paralyse idashira bakagira bakaba madebile bakaba ari abantu bari aho ngaho gusa ntibanapfe nabyo banagize n'umugisha banagenda kuko umuntu kubaho nta n'ikintu amaze nta n'icyo binamaze kuko ndi debile sinasubirayo mu rugo rwanjye ngo nongere kwita ku bana banjye nk'uko Imana yankoreye ibitangaza ikama kubasubiramo rero ndabishimira umwami Yesu paralize navuye muri koma mfite yari paralize ikomeye yari ikomeye bankoreraga kine muri Faisal ariko icyo gihe banyigishirizaga kugenda mu mbago inzengurutse imbere yanjye n'inyuma hari umuntu kugira ngo ntitura hasi banyigishaga kugenda nkurura ibirenge ubundi bakanzengurukana mu kagare kugira ngo nyine nongere kubona ubuzima bwo hanze ariko Faisal base navuyeyo mazeyo ukundi kwezi bivuga ngo mu bitaro bya Faisal nahamaze amezi abiri ariko kubera ikibazo cy'uko nk'uko mubizi amafaranga barimo yiyongera uko umuntu arushaho gutindayo ariko nano ari ikibazo cyakeneye gusa nkikeneye bivuga ngo byashobokaga ariko nataha nkazajya ngaruka muri kine baransezerera rero basezereye muganga wanjye yodarinze ko bagomba kunkorera iyo mbago mbere y'uko bansezerera kuko twari dutuye hari igikondo abayodaringa ku nkuru nziza hariya mu bagatagara umugabo rero tugeze mu rugo agiye kujya kuyifata numva ngiye numvaga nizeye mu mutima wanjye yuko ntazatinda guhaguruka ndangije ndamubwira nti se urajya kugura icyo kintu gihenze gutya kandi tutazagikoresha igihe kirekire tutazanamana no kugikoresha ngo tubone aho tukigurisha tugaruze ayo mafaranga urajya kugura iki cyarambaza ngo se wizeye guhaguruka ndamubwira ntabwo nzatinda guhaguruka imbago ntiyajya kuyikurayo najyaga Faisal rero muri kine cyangwa kubonana na muganga wanjye wankurikiranaga umunyakenya bamwita Dr. Samuel Rutaru genda n'imodoka imodoka ikangeza hariya mu karound about ka cyangwa mu karompuwe kariya ka Faisal umuganga kazi akazana akagare bakanjyana kwa muganga cyangwa muri kine ejo nyinshi rero nagiyeyo ariko muganga uko mbonye yabona ntafite iyo mbago buri gihe agahora abintunganyiriza akabona ko ari ikibazo bansezereye bambwira bati nibura mu myaka itatu uzaba ushobora kugendera ku mbago y'ukuboko kumwe ariko igitangaje mu mezi atatu gusa nagiye kwiyerekana Faisal ngenda genyine n'umugabo tutajyanye ibyo rero ndabishimira umwami Yesu baransezerenge muri kine muganga wanjye yamperukaga bamunzana imbere gutyo ntashobora kuba nahagarara ariko
Imana ni nziza. Njya ko biyerekana arimo ngenda hano muri uyu mujyi wa Kigali, abantu bansuye ndi Faisal n'umuntu tuziranye neza yancagaho agira ngo nundi muntu abonye wenda n'umuvandimwe wanjye dusa wenda ni akavuga ati wenda abantu bajya basa akanyuraho umuntu tuziranye neza nkamamagara nti ubu kunyuzeho kandi tuziranye nge nawe akambwira ati umbabarire ntabwo nari nzi ko ari Patricia ugenda muri uyu mujyi kuko hari n'abatinyaga kuza kundeba abandi bakabaha amakuru uko meze ariko bagatinya no kuza kundeba noneho kumbona ngenda mu mujyi wa Kigali ni nko gutekereza ko ari undi muntu atari jyewe ariko umwami Yesu yarampagurukije yampagurukije ati rero uwo mwana wanjye nari naguye muri koma afite amezi atandatu nasubiye mu rugo afite amezi umunani kubera no kuba paralize nuko nari imeze umwana yarantinyaga nk'inyamaswa yaje muri urwo rugo kubera ko ntago yaranze bikababaza umutima wanjye umwana bagerageza no kumushyira hafi yahondi akarira ntago yajyaga nyegera rimwe rero hari haje abashyitsi benshi mu rugo ntibangumisha muri shambura aho naryamaga umugabo araza aranterura anjyana mu ntebe nini muri salo abariho banryamisha umwana wanjye bamwicaza haruguru yanjye ku ntebe ya saramanje abashyitsi baraganira igihe kiragera barataha batashye abatwari turi kumwe mu rugo bose barabaherekeza wa mwana bamusiga yicaye haruguru yanjye kuri iyo ntebe noneho aza kugarura ubwenge kuko yari ameze nk'urangariye televiziyo aza kugarura ubwenge abona ari jye nawe turi muri iyo nzu yamanutse kuri iyo ntebe yikubita hasi imbere yanjye ntashobora kumuramira umutima wanjye urababara umwana ararira noneho akamba yerekera mu muryango aragenda yidundarika mu muryango nk'utegereje ubutabazi buri hanze sinashoboraga no kugira icyo mvugana nawe kuko numvaga nimvuga ari buhungabane kurutaho ararira arihuza isaraza ahageze niwe muteruye mu muryango umugabo ndamubwira ni rero nsubiza muri shambure anjyana muri shambure aho naryamaga ariko noneho sinaryama ndicara umugabo arasohoka kuko yabaga afite inshingano nyinshi ndicara ndangije imbere yanjye hari akameza imbere y'igitanda mu byiyumviro byanjye no mu kwizera kwanjye numva umwami Yesu yicayeho ndangije ndamubaza ni mwami Yesu wowe ntago bikubabaje kuba warangiriye neza ukangarura mu bana banjye ariko umwana wanjye akitura hasi imbere yanjye ntashobora kumuramira ntago mbishoboye njyewe impamvu ituma ntabishoboye nawe urayibona ariko wowe nawe unaniwe kumpagurutsa mwami Yesu ntanga itangazo kunaniwe kumpagurutsa nabisubiyemo inshuro eshatu ariko mbabaye amarira ari menshi mu maso yanjye wowe ntibikubabaje niba bikubabaje se noneho ubikoze wiki ubu se mbwira abantu ko wananiwe kumpagurutsa njye ndabinaniwe kuramira umwana wanjye ariko nawe urananiwe kumpagurutsa ikintu cyaje gutangaza ku nshuro ya gatatu numva ijwi rikomeye rimbwiye ngo haguruka pararize nari mfite sinashoboraga no guterura akadenesi aka kabana gatoya kako binjizamo inzara kakamanyuka nari ifite pararize y'iruhande rw'iburyo ariko amaguru ni nkaho yombi atakoraga ariko uku kuboko kw'ibumoso ko kwarakoraga birangije numva ijwi rimbwiye ngo haguruka ndangije ndahaguruka kuko nshyira amaboko yanjye yombi kuri kwa kameza noneho nsikamiraho ariko mpinda umushitsi mwinshi ariko numva amaguru arahagurutse ndambitse kuri ka kameza ariko mara umwanya munini cyane ntengurwa uko namaze umwanya munini ntengurwa mbiri ibyuya byinshi ahantu narindi haratoha beriso y'umwana yari muri shambure kuko namusize ari mutoya umugabo niwe waryamanaga n'umwana aho yatahiraga avuye Faisal noneho nsunika ibirenge gutya negera kuri beriso y'umwana nisanga nageze kuri beriso ndegama kuri beriso naho mpamara umwanya ntengurwa numva mbiri icyuya cyinshi nanone nk'uko byari bimeze hariya numvise maze gutuza noneho nisunikira kuri beriso mba ngeze aho urugi ruri noneho nkinguza kwa kuboko kw'ibumoso ndasohoka umuhungu wanjye Joshua yajyaga aterwa impungenge cyane no kubona tugenda se amfashe ntabwo yabyiyumvishaga yajyaga akunda kumubwira ngo atariko dadi waretse mami akagenda wenyine kubera ko nawe yari umwana muto
ariko ndi ngeze muri koridori mfatisha impande zombi mfata impande zombi ntangira gukurura ibirenge subira muri salo uwo muhungu Joshua niwe wabanje kumbona arataka cyane aravuga ati nimuze mwese murebe mami noneho aragenda wenyine mbega yaba excited kumva ko noneho abonye nyina arimo kugenda wenyine nta bugenda mufashe ayigitare kimana rekangura